稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏扎那西message y'Imana kubera ko turi mu materaniro nk'uko amateraniro habayemo byinshi ariko uyu mwanya w'ijambo ry'Imana tuba agaciro cyane cyane kuko ijambo ry'Imana ryo rituyobora n'abatubanjirije niryo ryabayoboye kandi abaryumviye bakagendera muri ryo bakayoborwa na ryo bagize iherezo ryiza abinangiye bakanga kumva bakanga ukuri bagize iherezo ribi rero bene data icyo tuba dushaka ni ukuzagira iherezo ryiza mwakoze rero kuza mu materaniro y'Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza intambwe mwateye muza mu nzu y'Imana Imana izibone kandi zibahe imbere rero tugiye kumva icyo Imana ivugana natwe mu minota mikeya mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima reka tubanze dusenge Mana turagushima kuko umubyeyi mwiza turagushima ko waturaritse ngo tuze imbere yawe Mana kandi twagize ibihe byiza twabanye nawe Imana nziza ivuze urasohoza wavuze ko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe uzuru ugaterana nabo wabanye natwe Yesu twabonye kugira neza kwawe icyubahiro n'icyawe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe rero duciye bugufi imitima yacu iciye bugufi ngo twakire ijambo ryawe kandi ijambo ryawe rimanukane imbaraga rize ritsinde imitima yacu ritwungure ubwenge tubashe gukora ubushake bwawe urakoze rero nanjye ugiye kubivuga nciye bugufi ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru tuguhaye icyubahiro cyawe cyose mwami ganza kandi utegeke n'ukuri uvuge kandi isi yose imenye ubushake bwawe tuguhaye rero icyubahiro ni ukuri uraganje umwami uganje ingoma yawe ihoraho ibihe byose mwami ntabwo ingoma yawe izahanguka niyo mpamvu turi mu bwami bwiza tubunezerewe komeza rero kunezeza imitima yacu byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena tugiye gusoma ijambo ry'Imana uyu munsi Imana yaduteguriye turasoma mu ngoma za kabiri igice ni icya karindwi turahera ku murongo wa 12 turangiza icyo gice cyaho ubwo tugeze nyine ku murongo wawo wa 22 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo waranditse ngo Imana ibasezeranya ibyiza n'ibibi hanyuma Uwiteka yereka Salomo nijoro aramubwira ati numvise gusenga kwawe maze nitoraniriza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye zumva ndi mu ijuru mbababarira igicumuro cyabo bakiriza igihugu uhereye none amaso yanjye azajya areba n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa aha hantu kuko ubu ntoranije iyi nzu nkayereza kugira ngo izina ryanjye riyibemo iteka ryose n'amaso yanjye n'umutima wanjye bizayibamo iminsi yose kandi nawe nugendera imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagendaga ugakora ibyo nagutegetse byose ukitondera amategeko n'amateka yanjye nanjye nzakomeza ingoma yawe nk'uko nasezeranije na so Dawidi nkamubwira nti ntabwo uzabura umuntu wo gutegeka Abayisraheli ariko nimuteshuka mukareka amateka n'amategeko yanjye nabashyize imbere
mukagenda mugakorera izindi mana mukaziramya, nanjye nzabarandura bakure mu gihugu cyanjye nabahaye, kandi iyi nzu nereje izina ryanjye nzayijugunya imbe mu maso, nzayigira iciro ry'imigani n'agashinyaguro mu mahanga yose. Kandi iyi nzu uko ireshya uku uzayinyura imbere wese azatangara avuga ati, niki cyatumye Uwiteka agenza atyo iki gihugu n'iyi nzu? Nuko bazasubiza bati, kuko abimuye Uwiteka Imana ya basekuruza yabakuye mu gihugu cya Egiputa, bagakeza izindi mana bakaziramya bakazikorera, nicyo cyatumye ibateza ibi byago byose. Iri ni ijambo ry'Imana, bamwe twari dusanzwe turizi ariko riba rigarutse kugira ngo rigire icyo ritwigisha. Uyu ni umugabo w'Imana Salomo, harimo aravugana n'Imana. Salomo turamuzi cyane, munyabwenge wasabye Imana ubwenge ikabumuha. Hanyuma ikindi gikorwa cyiza yakoze tumuziho ni uko ari we wubatse inzu y'Uwiteka i Yerusalemu. Dawidi yashatse kuyubaka, yari afite n'ishyaka ryinshi, yaregeranyije n'ibikoresho ariko Imana iranga. Yagakwiye kwayubakira inzu, aravuga ati, mu biganza byawe huzuyemo amaraso, warishe urarengera, ntabwo wanyubakira inzu. Atari ko humura, umuhungu wawe azayubaka. Rero uyu ni Salomo umuhungu wa Dawidi, yubatse inzu y'Uwiteka, yubaka neza, yumvira ijwi ry'Imana, mutuma Imana yamubwiraga mbe ayirimbishe. Amaze kuyubaka, ikindi kintu cyiza yakoze murakibuka ni uko yasenze. Yasenze isengesho rikomeye cyane, ashimira Imana igikorwa imukoresheje, anayisaba presence yayo muri iyo nzu, kugira ngo rwose ubwo buturo bw'Imana, Imana ibubemo koko. Abahagana bose gusenga, abafite ibyifuzo bitandukanye, abafite amashimwe, bajye bagenda bajye aho hantu bavugane n'Imana. Isengesho rikomeye cyane. Imana rero imaze kumva iryo sengesho rya Salomo iranyurwa, icyubahiro cyayo kiramanuka cyuzura iyo nzu kugira ngo yerekane ko yanyuzwe kandi ko rwose yumvise. Aha rero noneho Imana nayo irimo irihera Salomo amasezerano kugira ngo imwereke ko yamwumvise, yumvise gusenga kwe kandi ko yashimye igikorwa yakoze, noneho nayo iramusezeranya rwose pe, iramubonekera ivugana nawe. Hanyuma Uwiteka yereka Salomo nijoro aramubwira ati, numvise gusenga kwawe maze nitoranyiza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Ubundi bajyaga batamba Uwiteka ibitambo ahantu hatandukanye, utununganu, ariko biba ngombwa ko noneho Uwiteka agira ubuturo bwihariye. Mu by'ukuri Imana wayisengera ahantu hose uri, n'igihe cyose wasenga rwose Imana irumva. Ariko burya mu nzu y'Imana hari umwihariko. Mu nzu y'Imana niyo mpamvu tuhakunda, mu nzu y'Imana niyo mpamvu tuhaza, kubera ko hari icyo Imana yavuze. Si uko itatwumva n'aho dusengera hose, no mu rugo wasenga ikumva, no mu kazi, ahantu hose no mu rugendo ugenda wasenga Imana ikumva, ariko mu nzu yayo haba umwihariko. Ubwo rero Imana iravuze ati, nitoranije aha hantu ngo habe inzu yo gutambirwamo ibitambo. Imana ivuga ikintu gikomeye. Nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa nintegeke inzu igere ku zone y'igihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze aha hantu yitiriwe izina ryanjye, ni abantu bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanjye, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru, mbabarire igicumuro cyabo bakirize igihugu. Ni ukuvuga ngo Imana dusenga irakomeye, ijya yemera ko ibintu bimwe bishyika, igikinga kandi igikinze nta ukingura murabizi, nk'uko ikingura ntihagire ukinga. Ariko iravuga ati, nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa hakaboneka kandi kaga, ariko abantu bitiriwe izina ryanjye nibaza hano imbere yanjye muri ubu buturo bakahimpindukira bakareka igicumuro cyabo, nanjye nzabumva mbabarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu. Imana ikinga byagenze bite? Ahangaha ibaye nk'ibisobanuro. Abantu bitirirwa izina ryayo niwacumura, abantu iyo bakoze ibyangwa n'Uwiteka Imana nayo
hari ibyemezo ifata ariko igira neza banyuye bihanye imana irababarira aricyo yashatse kuvuga dusenga imana ibabarira bene data imana dusenga irababarira icyo tujye tukimenya nuko nguhereye none amaso yanjye azajya areba n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga gusengerwa ahantu ahantu kujya mu materaniro ni ngombwa kujya mu nzu y'imana ni ngombwa amasengesho abereye mu rusengero burya ni byiza imana hari icyo yabivuzeho hanyuma rwose twasenga n'ibyo ariko mu nzu y'imana hari umwihariko niyo mpamvu tubakunda imana ishimwe ko yahaye abantu ubushobozi bwo kubaka insengero abantu bakubakira imana ubuturo ni byiza imana ishimwe ko yikinguye imiryango tukabona aho guteranira tukabona mu rusengero nk'uku tujye tubishimira imana kandi tuhubahe kandi tuhakunde kandi tuhaze imana itugirire neza ngo kuko ntoranije iyi nzu nkayereza kugira ngo izina ryanjye ribemo iteka ryose n'amaso n'umutima wanjye bizayiberamo iminsi yose ngo kandi nawe ntugendere imbere yanjye nk'uko so Dawidi yayigendaga ugakora ibyo gutegeka byose ukitondera amategeko n'amateka yanjye nanjye nzakomeza ingoma yawe nk'uko nasezeranije na so Dawidi nkamubwira nti ntabwo uzaba umuntu wo gutegeka abayisiraheli aha ni imana isezeranye kandi igasohoza irimo irabwira Salomo ngo nawe niwitondera ibyo mvuga nzakomeza ingoma yawe kandi ingoma ya Salomo yarakomeye Salomo yakoze ibiri gutwari ku ngoma ye Salomo yayoboye abisiraheli neza abagira inama nziza ababera umwami mwiza ingoma yirogera ayikoramo ibikomeye kubera ko yari yabisezeranyije Dawidi yitwaye neza imbere y'imana Dawidi yagiraga ishyaka ry'imana Dawidi yangaga ikintu cyavuga imana nabi Dawidi yangaga agasuzugura abantu basuzuguraga imana murabyibuka ko atihanganiye Goliyati umufilisitiya utakebwe aravuga ati sinshaka kubyemera ni gute umufilisitiya utakebwe ahangara ubwoko bw'imana akabusuzugura akabutuka akabugira akakanyenyeri ntabwo byemera yagiraga ishyaka rikomeye cyane imana ikamukunda Dawidi yari umuntu w'imana Dawidi yacaga bugufi Sawuli yaramuhize aramutoteza amugirira nabi ariko Dawidi akubaha Sawuli hari n'igihe rwose yamugezeho yasinziriye mu buvumo arimo amuhiga ngo amwice wamugezeho ntiyagira icyo amutwara aravuga ati reka ntacyo nakora kubimikishijwe amavuta yarazi ibanga rikomeye cyane umuntu ari kuhiga ngo akwice yakoranyije ingabo zose n'iki byose ariko wowe umugezeho uravuze uti ntinya imana yo mu ijuru wasizwe wimitswe watoranijwe ntacyo namukora imana ikakunda Dawidi cyane ikamuha amasezerano kandi ikayasohoza ubwo rero imana irabwira Salomo iti nk'uko nasezeranye na so Dawidi nkamuha isezerano nkamubwira ngo ntazabura ujya ku butegetsi ujya ku buyobozi ngo asimbure ngo ayobore abayisiraheli narabisohoje rero nawe nugenda nk'uko so yagendaga ukanyubaha nawe ingoma yawe izakomera umuntu akomezwa no kubaha imana kubaha imana bituma umuntu akomera imana ishimwe imana itugire neza ngo ariko ahakomeye rero kuko umutwe w'amagambo wanditse ngo ibasezeranye ibyiza n'ibibi hatugeze rero hakomeye ngo ariko nimuteshuka mukareka amategeko n'amateka mukareka amateka n'amategeko yanjye nabashyize imbere mukagenda mugakorera izindi mana mukaziramya nanjye nzabarandura mbakure mu gihugu cyanjye nabahaye kandi iyi nzu ntereje izina ryanjye nzayijugunya imbi mu maso nzayigira iciro ry'imigani n'agashinyaguro mahanga yose iyi ni imana ivuga irabwira Salomo ati ariko nimuteshuka mukaramya izindi mana mugapfukamira ibigirwamana n'uburyo nakuye mu Egiputa nkabazana mu gihugu cyiza nimutumbira amategeko yanjye nimuve imbere yanjye nanjye nzabakura muri iki gihugu
nzabajugunya nzabareka ngo kandi inzu nubwiresha gutya nubwo yubatse gutya nubwo yabavunye gutya nayo nzayikura imbere yanjye nzayikuraho Imana irahamwe urusengero rw'i Yerusalemu Salomo yubatse mu buryo bukomeye bivunanye byatwaye n'igihe kirekire ariko Imana iravuga ngo nimuteshuka mukareka kunyumvira narwo ruzasenyuka Mana yanjye iyi Imana ivuga ibintu bitangaje ngo nzarusenya nzarukura imbere yanjye urwo rusengero narwo ruzavaho ruzaba igishungero cy'amahanga abantu bazagera bose bazajya bibaza nibabona iyo nzu n'uburyo yari imeze n'uko yari iteye nibayireba bazajya bibaza se Mana ni iki cyabaye aricyo nshaka kuvuga ni iki abajya muri Isiraheli abagiye Yerusalemu barabizi urwo rusengero Imana yavugaga urwo rusengero Salomo yubatse mu by'ukuri ukuntu buhameze abagiye niho batanga ubuhamya kubera ko nta jambo Imana ivuga ngo riherere abantu ntibasuzugura Imana abantu bakava mu byizerwa abantu bagateshuka Imana nayo ikoranye n'uko yavuze nk'uko yagambiriye biteye ubwoba ariko ntabwo abantu babyumva biteye ubwoba ariko abantu barabyirengagiza Imana dusenga ni seriye ntabwo yemera umuntu yibangikanya ntabwo yemera umuntu yisuzugura Imana ifuha ishaka ngo abantu bagendere mu mateka n'amategeko yayo bagendere mu mabwiriza yayo kubera ko n'Imana ikomeye ntabwo duca imanza ariko ngira ngo ibona ibibera hariya ahantu nyine aho biteye agahinda biteye ubwoba ya nzu uko Imana yabivuze ati iyi nzu ukwireshya ukuntu igihagararo cyayo n'ubwiza bwayo nimuteshuka mukansuzugura mugapfukamira izindi mana nzayikuraho iyo nzu nzayikuraho none Imana ku murongo wa 20 ngo kandi iyi nzu ukwireshya uku uzayimira imbere wese azatangara avuga ati ni iki cyatumye Uwiteka agenza atyo iki gihugu n'iyi nzu nuko bazasubiza bati kuko bimuye Uwiteka Imana ya ba sekuruza yabakuye mu gihugu cya Egiputa bagakeza izindi mana bakaziramya bakazikorera niyo cyatumye ibateza ibyago byose ni ukuvuga ngo iby'abantu bibaza byose mu by'ukuri biba bifite ibisubizo hari ukuntu abantu bibaza ibintu biri kuba kubera iki ibintu bimeze bityo kubera iki intambara z'urudaca kubera iki ahantu hasenyuka bene aka kageni Imana irahambaye iyo yavuze ikintu iragikora nibanyimura bakansuzugura bakaramya izindi mana bakazikorera bakavuma mu masezerano amategeko yanjye bakayakandagira nanjye nzabagira akabarori nzabateza ibyago inzu yitwa mu buturo bwanjye izavaho Imana niseye mesaje irimo ni uko tugomba kubaha Imana tukagendera mu byo yavuze tukagenda mu ijambo ry'Imana kugira ngo tubone ibyiza niko yavuze ayo muswe amagambo ngo Imana ibasezeranye ibyiza n'ibibi ibyiza niba yubaha ibibi niba yisuzugura niyo mesaje y'uyu munsi niba dushaka kubona ibyiza niba dushaka kubaha amahoro twubaha Imana ariko iyo tutubasha Imana akaga karaza iyo niyo mesaje y'uyu munsi bene data ni twebwe bo guhitamo duhitemo kandi duhitemo igikwiriye bene data Imana ibaha umugisha duhitemo neza kugira ngo tugubwe neza twirinde umujinya w'Imana kukwirawugira n'Imana irakara ubwoko bwayo abitirirwa izina ry'Imana cyane cyane ahangaha Imana yavuganaga n'abitirirwa izina ryayo nibanyubaha bazabaha amahoro ariko nibansuzugura bazahura n'ingorane byose Imana iba yarabivuze rero tugira amakenga twubaha Imana twubaha amategeko yayo
tugendere mu ijambo ry'Imana, dukore icyo Imana idusaba kugira ngo Imana nayo isohoze ibyo yatuvuzeho. Hari abantu bava mu masezerano nta mpamvu. Mu by'ukuri Imana yari yabasezeranyije ibyiza, ariko bayimuye, bakandagiye amategeko yayo bayimuye, basenze ibigirwamana bivanze n'andi mahanga. Imana irarakara. Rero bene Data, tujye duca bugufi, tujye twubaha Imana, tujye tugenda uko ishaka, tujye twubaha ijambo ry'Imana kugira ngo Imana nayo amasezerano yose iduha iyasohoze. Mwagize neza kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Mwakoze. N'abazadukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV, namwe tubasabiye umugisha. Reka twese dukomeze kubaha Imana no kuyikunda kugira ngo Imana yo ikomeze kudukunda. Reka dusenge. Imana, turagushima ku bw'ijambo ryawe. Turaburiwe kugira ngo tugendere mu bushake bw'Imana, kugira ngo twubahe Imana, kugira ngo tubashe kubaha amahoro. Kubera ko niko yabwiye Salomo ngo nimuguma mu mategeko yanjye n'amateka mukanyumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu, nzabagirira neza. Ngo ariko nimuteshuka mukaramya izindi mana, mukibanga n'abanyamahanga mukazuzugura, nzabahana, nzabateza ibyago. N'iyi nzu yitiriwe izina ryanjye yabavumye bene aka kageni nayo izavaho nimuramuka musuzuguye. Ibyo niko byagenze kubera ko bateshutse. Mana, uturinde guteshuka, aho duhe kuguma mu ijambo ryawe no kukumvira, dukomeze guhesha icyubahiro aho turi hose. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe shuti yawe.